Ibihe byiza nanone kuri wowe udahwema kutugaragariza ko udukunda ndetse unadukurikira. Iyi ni 5M TV One nubwo twabyemeje tuzagira tubagezaho amakuru menshi agiye atandukanye avugwa muri showbiz mu byidagaduro ndetse n'amakuru agenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga. Aya rero ni amakuru ubona ko yakomeje kugenda acicikana, ni amakuru avugwa kuri Vestine ndetse na Dorcas. Ubwa mbere baba bagaragaje musaza wabo, ni musaza wabo se koko cyangwa se ni bya bindi byo gutwika, ibyo tugiye kuba tubavira imuzi n'imuzingo. Gusa amakuru dukesha abaturanyi ba Vestine ndetse na Dorcas hariya I Musanze mu ntara y'Amajyaruguru aho batuye ahazwi nko mu Kizungu, aya makuru nanone yaje kuba tungura benshi ari nayo tugiye kuba tubasangiza. Gusa hari andi magambo baje kuba basangiza ababakurikira mbere yuko batangaza uyu witwa ko ari musaza wabo, ndetse tunaza no kubarangira aho iyi posti neza wagenda ukayireba. Byose turaza kuba tubibavira imuzi n'imuzingo. Ariko mbere gato yuko twinjira muri story neza y'uyu musaza wabo, ndetse nkibona iyi posti hari ubutumwa bwinshi bw'abantu bagiye cyangwa se bashyiraho comment babaza ati uyu ni musaza wabo. Niyo mpamvu natwe tuje tubakorera iyi nkuru ngo tubahe ukuri kwa nyako. Nkibona iyi posti nifuje kuba twaganira kuri uyu Vestine ndetse na Dorcas. Murabazi baririmbye indirimbo Ibuye, Yesu nyine arakiza n'izindi nyinshi. Murabizi views bajya babona zigaragaza ko ari bamwe mu bahanzi ba gospel ndetse bakiri batoya banakunzwe cyane. Ndatekereza ko nta n'undi munyarwanda uririmba gospel ku myaka yabo wigeze ukora nk'ibyo nk'ibyo barimo gukora nona. Ari post rero yabanjije. Yari post ba postinze ku tariki ya 16 z'ukwezi kwa gatatu. Baje kuba bagira bati umurongo uzwi cyane muri Bibiliya mbere na mbere. Ngo nyine umurongo uzwi cyane muri Bibiliya ni uyu nguyu. Kuwitwa ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Uri mu itangiriro umurongo igice cya mbere umurongo wa mbere. Ngo no bahita bagerekaho andi magambo ngo mureke abantu twihutire gushakisha iby'ijuru mu gihe tukiriho twimakaza urukundo hagati yacu ndetse tukanakundana. Imana yo yaturemye mu ishusho ryayo, mureke dukunde gusoma ijambo ry'Imana mu bitabo byera byanditswe muri Bibiliya ku buryo buri muntu agira ubumenyi bwinshi muri Bibiliya. Bakomeje bashiraho posti zigiye zitandukanye. Tunagaruka kuri ino posti ivugwa ko ari musaza wabo. Ni posti rero yaje kuba ikurikiranwa n'abantu benshi ndetse n'abatari bakeya bakomeje kugenda bayitangaho ibitekerezo rwose. Ubona ko yarayikinzwe n'umusore witwa Royalite Emile Shehe, nawe uherereye hariya mu karere ka Musanze. Muri bamwe nanone nabo tugomba guhamagara tubasobanuza neza, nubwo ku murongo we wa telefone byaje kuba bitunanira. Gusa hari abaturanyi ba Vestine ndetse na Dorcas twagerageje kuba duhamagara ntibyaza kuba bidukundira. Aya makuru rero ubona ko iyi posti biruko tubasangiza nyirizina se ni musaza wabo. Hari zimwe muri comment cyangwa se abagiye bagenda bayitangaho ibitekerezo nk'uwitwa Aaron Nduwimana, uyu ni umurundi, yagize ati nge nifatira kano, we yahise ashyiraho igisheke. Undi witwa Mbabazi Brigitte, we yahise agira ati bon appétit. Undi witwa ni hariho uwahise ugira ati wawo. Naho uwitwa Osama bin Muhammad yagize ngo let's to eat. Naho uwitwa Antoinette Idufasha ari nawe tugiye kwitsa kuri iki gitekerezo cyewe, yahise agira ngo atise ako ndabona uwo ngo ariko ndabona uwo ari musaza wawe. Ari nacyo tugiye kuba tubasubiza. Nanone nimba wakomeje kudukurikira rwose ibyo tugiye kuba tukuramburira ndetse tunakubyira uko wifashe. Reka dusoreze kuri bino bitekerezo bya Jackson Ndiyo wagize ati mwatera umuntu umururumba pe. Naho uwitwa Dusabe Angeli aje kwashira agasirika keza k'umuntu ufashe kuto ndetse ni ifoke. Naho uwitwa Intare Batinya Ivan Eve yagize ati bebe urakiga, ndetse byaje kuba binatungura benshi. Uwitwa Iradukunda Gaston yagize ati turyoherwe. Naho
uwitwa Joel Kazungu. Joel Kazungu yagize ati wampaye iki? Naho uwitwa ni TZOG yagize ngo ariko ikintu cya mbere nukurya ahitashiraho agastrika k'umuntu waze cyane ashiraho namagambo y'icyongereza ngo I'm starving. Naho KSMOG yagize ngo uwo mwana ko areba nkutari buhaje. Uwitwa Jiribert ntakirutse Imana yagize ati haye dushime Imana Samuel nawe yatanze ibitekerezo kuri iyi post. Naho Karirinda Viateur yagize ati apeti. Naho Jonathan Nzabarambonye uyu nawe ni umurundi yagize ati enjoy your meal. Dusoreza kuri ibi bitekerezo bya Ishimwe Mizero eji yagize ati very nice iradukunda. Yesaya yagize ati muryoherwe. Mugisha Shema Emmanuel yagize ati bon appétit. Naho Shadrack Niyonsaba yagize ati yagize ati ugira wikorana. Ubwo sinzi uko yarashatse kuvuga mu kirimi kiwabonaho Ivana Kure Africa Music niko yita ku rubuga rwa Facebook yagize ati ndagukunda cyane. Naho Claude Ntashurungu yagize ati let's to eat. Nibitekerezo rero twagaragazaga kubanyuriramo byagiye bitangazwa kuri iyi iposte. Amakuru rero dukesha abantu ba hafi ba Vestine ndetse na dorcas hariya i Musanze ho mu ntara y'amajyaruguru baturanye nabo neza hariya mu kizungu. Twagaragaje ku murongo wa telefone ababashije cyangwa se abo twabashije kuba tuvugana batubwiye ko rwose Vestine na dorcas ko badafite musaza wabo waba ungana kuriya. Gusa twagerageje kubavugisha kuri ikonte yabo ya Facebook ndetse na Instagram nibaza kuba badusubiza. Turimo kubagerageza ku murongo wa telefone tubibariza amakuru meza acukumbuye mu birimo gukunda. Gusa ubwo biri bubuze gukunda turaza kuba tubaviri mu zirimo zo. Gusa amakuru tubahaye kandi yizewe ngo yuko nta musaza wabo bafite ungana kuriya ngo kuko ari muto cyane. Murabizi umwaka usize nibwo mukuru wabo yakoze ubukwe ndetse baza kuba banamuririmbira rwose indirimbo zabo za gospel. Abari baraho baviza kuba bafatwa na emosiyo rwose amarira aza kuba amanuka. Nimba ari ubwa mbere udukurikiye gukurebe munsi ya video yawe kandi kuri buto itukura ya subscribe urabuduteye nk'ikomeye cyane ndetse nadufasha kubagezaho amakuru meza kandi yizewe. Reka nshimire mu mwese tuba atwa